Ku isazaba z'amanywa mu gishanga cya Nyabarongo ku gice gihereye ku karere ka Kamonyi, amarira n'agahinda nibyo byari byuzuye muri iki gishanga ubwo hakurwaga umurambo w'umwana w'umuhungu ufite imyaka 15 mu kiyaga kiri muri iki gishanga. Uyu murambo ukaba wabonetse mu masaha ya mu gitondo nk'uko umwe mu basanzwe baroba muri iki kiyaga yabitangarije BTN TV. Twandaho Imana sha kuko twebwe dukora kwa yamazi niyo karimano yacu. Ubwo n'ikindi gihe iyo hageze ubura umuntu we araza akatubwira ati ko tubura umwana hari uwo mwatubonera, turababwira ati bayishwe n'amazi tugomba kubaha amakuru yuko twakagombye iba twamubona. Ubwo rero no mu gitondo twaje mu gitondo aje isasa kumubyiza mu gitondo genda ndi kumwe n'uwo musaza uhagaze hariya, noneho ubwo yari yasize imyenda iri epfo kuko twe turaba rubyini ubundi dukora mwaya amazi agiye hari aho kujya agiye kuzana imyenda yo kurobana. Ubwo nanjye nanisiga hano hepfo amaze kumanuka ageze hari hepfo abona ukuntu isamake ziri koga, ageze arambwa ngo ndabimana we tipereza ati ngwino hano nkwereke. Ubwo namanutse maze kumanuka ati ndebera kiriya kintu ko ndaba kimeze nk'umuntu uri mu mazi. Ubwo ikintu yose nkora nanjye ngo nabwo ati mwoto ati ni umuntu uri mu mazi ati reka tugende turebe agakwisi afite inomero z'ubuyobozi abashe guhamagara atanga amakuru babashe kuza turebe yuko uwo ni umuntu twamukuramo. Mu marira n'agahinda gakomeye ababyeyi b'uyu mwana nabo batangaje uko byagenze bajya kumubura ndetse n'uko bamenya amakuru yuko ari we warohamye muri iki gishanga. Banye tuwizeye Imana Benito yahita harira Imana Omar. Njyewe nyine ejo navuye mu rugo ngenda mu gitondo ngiye mu kazi, mageze nimugoroba kubera ko umwana nago turi kumwe abako papa we ariko ni hafi yawe, mbaza mushiki we ndambwiye se Omar ari hehe, arambwira ati Omar ngo yagiye ngo kuko hari abantu bajyaga bavoma ngo mu kigo ku gisirikare ntiyagiye gushaka kukira kandangira ambwiye se umwana ubu aba yagiye guteza isaha hari nka saa 12. Ubwo nyine nari nzi ko nyine ari ibisanzwe kuko yagendaga n'ubundi akagaruka. Bibaye ubwo naje kujya kuryama nka saa yine z'ijoro ngiye kubonana umuntu mva telefone irampamagaye irambwira ngo umwana umushiki warambwira ati Omar yabuze. Ubwo nanjye nahise nkora iki nta kuko bwari bwije nta kindi kintu nari gukora naryamye ariko ndyama nyine ko ababyeyi gahari buracya mu gitondo nibwo mfashe umwanzuro wo kujya gushakishiriza ndavuga ni wenda kubera ko ari abana bafite kugenda wenda muri ibihe bya corona baba bamufashe njya hari ku gitega ku mashuri mageze barambwira ati abana nago bakibatwara hano baragiye mpita mfata umwanzuro wo kuza aha ngaha. Rero naje nyine mushiki warambwira ati niwe wari wahabanje mageze ubwo byabaye ngombwa yuko migerera mageze kuko nta muntu uyoberwa uwe kuko nubwo yari yubitse ariko nahise menya ko ari uwe nuko nta kindi nakongeraho. Nitwa Byukusenge Jasmine. Uyu mwana mubonye mahanga ahandi nyina wabo mama we niwe nkurikira. Ubwo rero twamubuze ejo mukuru wanjye yambwiye ko yamamagaye nka saa 5 z'ijoro njyewe mitagira ikibazo ndabasa umuntu mpamagayira ijoro bimeze bite telefone yanjye itizima nkoresha iy'umugabo arambwira ati Omar nanjye niko bambwiye ngo umwana ngo ntabwo yatashye kuko mama wabo ntagabana nawe abakwa papa we ndangije mbwira umugabo nti umwana arabuze. Umugabo wanjye arambwira ati rero wigira igishyika Omar ni mukuru azaboneka noneho mu gitondo nabashe kuvugana na nyina ndamubaza se umwana yabonetse arambwira ati namubuze ngiye gusaba urushya mu kazi hanyuma njye kumushakisha ndebe ko twamubona. Mu kanya nibwo amamagara arambwira ati ngeze inyuma y'ishyamba kuko nyine barambwiye ngo yagiye gushakisha amakuru y'aho umwana yaba yaherereye baramubwira ngo yaje koga hano ajya kubaza mama w'uriya mwana wabuze papa w'uriya mwana wabuze ngo papa baramubwira ngo mubihorere ngo ubwo uko yagiye ngo nirako azagaruka noneho mbwira mukuru wanjye ni rero wowe ni Omar urabona ko ari umwana umwe w'umuhungu wikwishinga iby'uriya mugabo wowe ujya kumushaka. Arangije mu kanya nibwo amamagara arambwira ngo babonye agapfukamunwa ke ngo ku mazi ngo ari kubona umwana ureremba
ngomeza kumubwira nti sura nari wambwira ati sindamubona neza ariko amakuru mfite kuko mfite udupfukamunwa twaba uko ari babiri bagiye bambaye bashobora kuba bose bari kumwe mu imbere nibwo twahageze nyine kuko tuzi imyenda yaje yambaye tubona ari kureremba hejuru y'amazi ni kura natwe twabibonye njyewe bite n'ukuntu uriya mwana muzi ubundi ntabwo muzi wo kuzerera cyane yego na yaramaze kuba umwana w'umusore w'imyaka 15 urumva ko ari umwana ukuze yarasiga afite kandi gakunguka abandi bana ko sinzi ko aza koga ahangaha usibye ko bashiki be babashije kubimenya ngo iyi ni inshuro ya kabiri bahaje kuhoga turaziranye turaturanye aho tuba mu gace ntabwo twazanye twavuye mu gace dufite gahunda yo kuza hano kuroba tugeze ahantu mu gace umugabo utundisha inkwi aratubwira ngo dutunde inkwi aratubwira ngo nakomwe mwicaye ngo mukanya araza duha akazi wamari kuko twari dufite gahunda yo kuroba abaravuze ngo n'ubundi niba basigaye reka twigendere bagenda ari babiri bajya kureba umwana witwa Eric wari uri kwa sima niba baramubonye ntabwo tubizi baraza ahangaha natwe ubwo baba twimye akazi tuza tubakurikiye turababura umuntu ucunga kino gishanga turamubwira ati watubabare tukajya kureba niba hari abana bari hirya bari koga aratubwa arabyanga uko tuhita dutaha musanzwe muhaza muri nk'abanga twahaje rimwe tuvuye bishenyi turi abana bagera muri batandatu muhaza muje kuroba gusa nige twaje tuje kuroba ako twaranoze koze hari yahagufiye kugeza ubu ngubu bagenzi bawe babiri mwajyaga muzana bapfiriye no bahagaze ubuzima mugiye gukora iki nakumva kundi ko abana mwajyaga muzana ntabwo twakongera kuva mu rugo ngomeza kumubwira nti sura nari wambwira ati sindamubona neza ariko amakuru mfite kuko mfite udupfukamunwa twaba uko ari babiri bagiye bambaye bashobora kuba bose bari kumwe mu imbere nibwo twahageze nyine kuko tuzi imyenda yaje yambaye tubona ari kureremba hejuru y'amazi ni kura natwe twabibonye njyewe bite n'ukuntu uriya mwana muzi ubundi ntabwo muzi wo kuzerera cyane yego na yaramaze kuba umwana w'umusore w'imyaka 15 urumva ko ari umwana ukuze yarasiga afite kandi gakunguka abandi bana ko sinzi ko aza koga ahangaha usibye ko bashiki be babashije kubimenya ngo iyi ni inshuro ya kabiri bahaje kuhoga arimo turavamo hano harimo ari bari gukora ahangaho rusange hari abana bari bari kusona nubwo uyu Omar yaramaze kuboneka ariko amarira n'agahinda byongeye kuba ku rundi ruhande ku wundi muryango w'umwana witwa Hakimu utabashije kuboneka kuko barohamye ari babiri Ndahimana Jean akaba yatangarije BTN TV impamvu umwe yabonetse ariko undi akaburirwa irengero uri iyi mpamvu yari yambaye ibintu by'ibifufuma bimuzamura kuko buri ahanini iyo uri mu mazi wambaye bya bifufuma bujya bigenda bigutegeka nawe ugenda ubitegeka impamvu urayagaragaye ni biriya bifufuma uko mbega yatangiye mbega ibiro byatangiye kugenda bigabanyuka amazi agenda abasha kumuzamura ariko uwo wundi we kuba nta kintu yambariyeho cyabasha kumuzamura ntabwo bishoboka yiba baraguye menshi isaha yose agwiriyemo yaba ari saa yine yaba ari saa tanu yaba ari saa sita iya saha yagwiriyemo iyo igeze nibwo abasha kuzamuka mukabasha kugaragara hejuru nyuma y'iminsi itatu yaba araguyemo ejo uyu munsi uracaho ejo umunsi w'ejo nibwo azabasha kuzamuka nabwo azagaragara nk'uko uriya twamurebaga keretse dufite ikitubwira ati yamanukiye aha n'aha kuko aya mazi ni ikinamba ntabwo ari nyabarongo ari nyabarongo yamutembana akamujyana ariko bwite twamenye ahantu yamanukiye twagenda tukamukuramo ntese ubu wagenda ukamanukiraho utazi nibuze ahantu yamanukiye ku rundi ruhande ariko aba babyeyi bafashwe n'ikiniga bo bakanendwa kuvugana n'itangazamakuru nyuma yaho babwiwe ko ntacyo ribu cyangwa polisi yabafasha mu kubona umwana wabo ntabwo bigeze bishimira igisubizo bahawe cyo gutegereza igihe umwana wabo we azarerembera hejuru y'amazi kugira ngo akurwe muri aya mazi batese abaye ari umwana w'abifite babwirwa gutaha bazi ko umwana wabo ari mu mazi kandi bazi ko ashobora kuribwa n'ibikoko byo mu mazi twagerageje kuvugana n'umuyobozi w'umurenge wa Runda ku ruhande rwa Kamonyi iki cyuzi giherereyemo kugira ngo
tumubaze icyo bari guteganyiriza iki cyuzi dore ko bivugwa ko abana basanzwe bagwamo kandi abenshi baba bakunze kuhateranira baba baroba cyangwa bidumbaguza harimo n'aba baturutse muri Kigali mu bice bya za Nyamirambo ari naho n'aba ngaba bari baturutse ku munsi wejo ariko nibyadukundira ni inkuru ya Ndahiro Valence Papi mu ijwi rya Kevin Christian Ibarushimuhe BTN TV mu karere ka Kamonyi.